mpetso zirya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ngo umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Ndabasuhuje mwese mu kuri iki kiganiro indashyikirwa za karere ka Nyaruguru. Akarere ka Nyaruguru uyu munsi kari kwiziza insinzi y'umwanya wa mbere mu mihigo ya 2019-2020. Ibyo nibyo bitumye kaguma mu ngamba zo kwesa imihigo neza ya 2020-2021. Ariko uyu munsi hanatangiye igikorwa cyo gukora igenamigambi ry'imihigo y'umwaka w'imihigo 2021-2022 aho abaturage bazahurira mu masibo yabo bagatanga ibitekerezo bizashyirwa mu iyo mihigo. Nibyo tugarukaho muri iki kiganiro indashyikirwa za karere ka Nyaruguru ngende Tewo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese. Indashyikirwa za Nyaruguru umwaka w'imihigo 2020-2021 umaze yagira ku mezi 5 utangiye. Imihigo iri mu nkingi zose za guverinoma ari z'ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imibereho myiza n'ubutabera iri gushyirwa mu bikorwa hirya no hino mu mirenge yose ya karere ka Nyaruguru. Esa buzikwe miri imihigo ya 2021. Reka mbere yo kuvuga ibikwiye mu mihigo ya 2021 tubanze turebe ibyishimirwa n'akarere ka Nyaruguru bigafashe kuba uyu munsi kari ndashyikirwa. Akarere ka Nyaruguru karakataje mu iterambere rishingiye ku byifuzo by'abaturage. Aha turishimira iby'ingenzi byagezweho mu mirenge itandukanye y'akarere ka Nyaruguru bitumye uyu munsi akarere ka Nyaruguru kari ku isonga. Muri rusange ibyishimirwa byagezweho mu karere ka Nyaruguru bitumye akarere ka Nyaruguru kari ndashyikirwa kuko n'umuhanda wa kaburimbo ukuye akarere ka Nyaruguru mu bwigunge uje guteza imbere ubuhahirane n'ubukerarugendo bishingiye kuyoboka mana mu mujyi wa Kibeho. Ibitaro by'icyitegererezo bya Munini biri kubakwa ndetse imirimo yabyo ikageze hafi kurangira. Ubu mu karere ka Nyaruguru hari kubaka ibyumba by'amashuri 611 n'ubwiherero 750 byarazamuwe, ubu byose bigeze ku kigero cya 80% byuzura. Amazi meza yarakomeje arakwirakwizwa ndetse abaturage mu mirenge yose bagerwaho n'amazi meza kugeza gisaga 80%. Amashanyarazi ari gukwirakwizwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Uyu munsi akarere ka Nyaruguru abafite amashanyarazi ni 93% by'abaturage bose batuye akarere ka Nyaruguru. Umusaruro ukomoka ku buhinzi wariyongereye ku buryo bugaragarira buri wese, haba ku birayi, ibigori, icyayi ndetse na kawa. Ubwikorezi n'ubuhahirane byatejwe imbere. Ubu byibura muri buri murenge wa karere ka Nyaruguru haragera imodoka zitwara abagenzi. Ku buryo ubuhahirane bwarorohejwe, ibyishimiro ko bimaze kugerwaho n'igihe kiri na karere ka Nyaruguru kari kamaze kari mu bwigunge. Nimushaka ngo muvuge ngo nciteka nubwo ntari umwami, umwami wanzani ari uciteka, ariko mu bubasha n'ubushake nifitemo n'ubwo nzi mwifitemo. Uyu mwanya ni uwacu igihe cyose imihigo izaba yitwa imihigo. Nta kundi bishobora kugenda, abandi bose bafite aho bajya, wa 30 yawe, wa 29 akishima, twe ntaho dufite ho kujya. Iyo udafite aho kujya uguma huri. Ubu rero rwose nagira ngo ibyo bintu tubyumve kimwe, uyu munsi kuri intango y'imihigo twateretse, ubu twavanze ibitaramo bibiri. Hari igitaramo mvarugamba, hakaba n'igitaramo njyarugamba. Muna kureba mu gitabo cya Bibiliya hari ijambo rero rivuga ngo mujye muhora murizirikana. Rivuga ngo uwambara umwambaro w'urugamba ngo atabare, ye kwiyemera ye kwirata nk'uyambura atabare. Urugamba ruracyahari, ahubwo ruba rugeze
umahina kuko icyambere dukwiye kwemeza igihugu n'isi yose ku uyu mwanya tukwi hago abemeza rero ubaye wa mbere rimwe gusubundi ukajabuka uyu munsi mu kare ka Nyaruguru indashyikirwa zirishimira byinshi byagezweho abahaye nka muri gahunda ya girinka ni bamwe mu babibona vuba kandi bakabyishimira bati twarorojwe bitubera umusingi w'iterambere turahinga tukeza tukabona amata nibindi yabyaye kuri 6/8/2012 bambere ubwo nituye 29/6/2013 o irongerera byara urumva nahise nitura ya mbere ya kabiri rabyara ubwo batangiye gahunda ya leta kuva mu manegeka ubwo ngubwo mitangurisha iyayo tashaka aho ntura nyina ariko hahanga n'imbira rutuye handi hano tere nyine nti handi hano hatari hano ubwo rero irongera bwira bwa gatatu ubwo tashaka nabwo urumva imituri gutura kubaka babigoye utashaka uburyo kirisha gasima kunze ubwo rero ubwa kane nabwo ubwa kane nibwo nabwo narayikenuje nari umukene cyane ubwo hagati aho yaranakamwaga nkagurisha amata nari mfite umwana wiga mu mashuri ikamurihira kuko papa wawe yari yararwaye ndamurihira amashuri arayarangiza ubwo uko yabyaraga nari mfite intego yuko uko yabyaraga nabaga mfite umwana uri mu mirire mibi nkamira nta kiguzi iyo umuturanyi nta kiguzi ubwo rero no kugurisha amata uwo mwana arigararangiza numva mfashije mu bintu byinshi ko nari umukene rwose bizwi uyu munsi mu karere ka Nyaruguru gahunda nuko imbuto yose y'ibirayi izajya ikoreshwa mu karere izajya bakure mu karere ka Nyaruguru ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi buri gukorerwa hirya no hino mu mirenge y'akarere ka Nyaruguru harimo umurenge wa Nyagisozi ndetse n'umurenge wa Ruheru aho bikorerwa mu gase ku bufatanye n'umufatanyabikorwa adenye ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi bwitezweho kuzamura umusaruro w'ibirayi mu karere ka Nyaruguru kuko imbuto izaba yabonekeye hafi kandi ikaba nyinshi mu karere hose ku rwego rwa mbere twe dushakira imbuto muri laboratwari y'igihugu murengeri tugakurayo imbuto bita vitroplan ariyo bita imbuto remezo tukayizana tukayicubura muri izi nzu mubona ziriho kuko ari ebyiri nyuma yaho iyo tumaze kuzitera duhita dutangira mu gihe cy'ukwezi kumwe n'igice dutangira gukuraho ku buryo bwihuse ibyo bita ingeri reka mbashimire rero mwe mwabanye natwe mu kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru ikiganiro nk'iki ni ubutaha nkomeza kubashishikariza kwirinda icyorezo cya COVID-19 ukeneye ibisobanuro birambuye kuri ikiganiro cyangwa ibindi bikorwa mu karere ka Nyaruguru wahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 cyangwa ugasura rwa internet rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov/rwanjye-na-riteo-blaise-kigabo ibihe byiza kuri mwese habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ni umuturage ubunagana ikigo cy'imari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro by'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko tuyicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse